inayo ntigucike ni filme nshya yitwa My Wife. Nyuma yuko Bora na Jessica bakoze ubukwe, Jessica gasezeranya Bora ko azamurerera umwana, Bora yaje gukora impanuka ikomeye cyane ku buryo no kwa muganga byananiranye baramusezerera ategereza gupfa. Mu ibanga rikomeye, Jessica nubwo abana na Bora ntabwo yigeze amukunda. Plani zose urazizi, sibyo? Ndazizi. Plani zose urazizi. Nibi byo kubana nawe bikagera ku murenge ni ibintu tuzi twapanze muri magambo. I know. Kinaye tubisiranye. Ahubwo wari umugambi yacuze n'umusore bakundanaga maze imitungo bayigabane. Urumva? Nge kugwe hamuhe uruhinja. Nu kuri ku Imana birandambe pe. Birandambe nibuze ikintu ndambirwa. Niki kirimo? Kimaze kungera hanga kuguheha. Iska arifuza ko umugabo we yapfa maze imitungo akayegukana. Nucikwe n'iyi filime dore ko ari filime nziza yagufasha no mu buzima busanzwe ugakuramo amasomo. Wihe ngo ugiye kwambika impeta shere wanjye rwose nanjye nicaye imbere ndi gufana ku mutima wanjye nze plan rero niba udashaka gupfa you don't wanna die. You don't want to be dead. But I'll kill you. Iguca kuri The Same Blood TV. Nyarukira yurebe kuko episode ya mbere tayari yahageze. Nakuru bwanje nawe. Hari plan ufite se? Hari plan ufite. Je njya kuvuga plan namaze kuyikora karaho. Ndabizi neza ko kuba basanga utwite bafite proof. Sibyo? Ni ingorane kuri wowe. Cyane nanjye nago natumugwa mu ngorane. Nta kibazo rwose ibyo by'ubushuti biroroshye. Inshuti gusa. Reka mbigiye noneho mwe mukomeze muganire. Samusabe. Eh, amakuru se Kristi. Sawa. Meze neza sana. Meze neza urebye. Cyane. Bisi se ko duhora dusenga. Uyu musore se muri toilette ushake akantu usobamo urangiza ushyiremo iyo test nongeye urayinzanira ese iyo umuntu asanze nyine ari byo cyangwa atari byo biba bimeze bite wowe uri wiyinzanire njye nyikuzanire wiyinzanire none njye nirebere kwamba bariye ku vifura ariko inesha umutwe vifura gira vuba vuba Kewe naje rero nzanye ya test kugira ngo tusuzume koko nimba Cassandra twite ndababura cyangwa ashamura mubeshyera n'imwe byanyu. Cassandra na muno wa mubeshyera. Wo Cassandra nubwo dukorera ubugome ntako twita umwaka. Ibintu twakubwiye ni kandi buruko ukomeza kutatwumva. Cassandra ajya mu bibazo kuko ashaka impamvu zari zo zose zatuma iriyanda itagaragara cyangwa itaboneka. Rero urumva shano guramo nibazo gusanga wenda rapfuye cyangwa ahuye n'izindi ngaruka ariko kasandara nago twamubeshye cyo rero nazanye test kugira ngo aze kwipima mwese muhare urumva turebe ibyo ari byo kuko nimba ibyo muvuga nimba kuko turaba duhari papa turaba duhari kandi nawe urabibona ko ibintu tumaze iminsi tukubwiye
ari ukuri ahubwo se papa kubera icyo ugiye iyo nyine wenda uguma aha ngaha yari umuntu ugiye guhura nawe none se murumuna wari he bwiza se namusize mu rugo nase namusize mu rugo ntabwo nzi niba asigaye mugendagenda ntazi ntacyo ubu ngubwo ndagiye ngo turaza kubikora nimugoroba ase papa ngo kugiye ngo Cassandra aramutse ahise ashaka nka reba ahise ashaka nkana ngo Cassandra papa ngo uziko kiragihe cyagiye Cassandra ahagaze kuvuga ngo ngiye kukubwira ibintu yakoze atangiye kubivuga abango bubabare n'ibikinibiki Cassandra kuri akuniye yahwereye arabeshya ari gushye papa Cassandra ni umunyamabara afite ukuntu azi gufata ibintu akabizimya ku buryo byari akakwereka ko yari agiye kubikora kandi ntabyo ari buko ni umunyamanyanga ubundi wakabaye iguma hano cyangwa ugasanga wenda n'izo test arazibye turazibuze ubundi wakabaye iguma hano kugeza igihe bonse arahari arahari ariko njye ntabwo nguma hano hari umuntu ngiye guhura nawe kandi ibyo umuvuga nimba ari byo bizamenyekana nimuhumure urumva ukuri iyo umuntu ari mukuri uragira ngo ugatsinda nimba kuko Cassandra ibyo muvuga hari ukuri urumva bisagaragara kuko ugenda ujye mu rugo rero ngo nta nimugoroba papa nyamara ari bugume hano oya na ukuba umuntu wawe ntawe uhari papa samubonye reba ikintu gipangu dore ngo ntore igipangu kiwe ahangaha ni imbere Girage zengurutse zose ndafotora uretse ngo ndafunguze dore ani imbere uko ubibona none haha ni inyuma mu gikari cy'inyuma gifite amarembo abiri kamaze sakaze ubwo ibyo bintu ngibyo wabimenyute koko kwemari ngiyewe mvuga ngo iyo nisizemo ikintu ngikora neza kandi nkuko nabyitumye gusa reka nkubwire iki gipangu uko kibona kibonye kwemari uyu mugore ni umukire numukire wongere nk'umukire ariko nonongiye nkibaza uburyo uzamushora nkibaza na n'uburyo ki wamuretse oya mwihorere uza kandi kantu ngiye nk'abandi nkawe inama nakugira ndi nkawe nakungiye uko nabigenza nahita njye kumushaka tukaba nkongera nkashaka ukuntu duhuza umubano nkamwiyegereza neza tukongera tukibanira hata abana banjye nkajya kubana na Genevieve ariko Rwema reka nkwereke mva we ntabwo umuzi twarabanye uriya muri Amerika arabanye muri Amerika ndamuzi nzi ko ari umukobwa w'umunyarwanda kazi ufite bitonda n'iki ariko uriyange ndamuzi kukurusha yakoze iki gipangu ariko ngira witegereze urebe nabibonye gusura umuhanga aho se ubu ngubu wabigenzuye gute uriya ingewe nashatse ushatse ko diru yawe yirukanka abantu ahubwo ujye undangira n'abandi bantu ufite diru mbakinye kuntuma diru ni nk'ako kanya kandi mfite ubwenge nakoresha nta n'ibintu birenze ariko cyangwa niba abahungu birara bambwiraga bakurikiranye mpaka bariya abahungu se nta nabo mbaheruka icyo gihe sinigeze nongera kubabona ngiye nari iperereje ubwanyu ndiyijyana ndahabona ndamubona rero kankwereka ujye kumbwira ngo abana wawe ngo ukaba tukabareke rwemari buretse nkwereke nakoze cyane ntabwo waba ubataye abatayese buriya aya ntabwo ibyo nabikora ntabwo ibyo nabikora ahubwo reka nkubaze ikindi kintu nkubaze umukobwa wanjye yambwiye ngo aje kubonana nawe umukobwa wanjye mupanga iki Christina se ni Christine ariko rwemari buriya akubwiye ushaka kukubwira nabonaga atari ngombwa ko nirirwa nkubwira byose byanditse kubwira rero kuba muhamagara akaza kundeba ariko reka ndikubwire kuko bimbajije ko namubajije uvuye arambwira ngo uvuye kubonana na Mosesi urumva nibaza Mosesi ikintu apanga n'umukobwa wanjye kiranyobera ntazi ngiye ubwanjye ntabwo ari ibintu birebire cyangwa byiza ni ukuvuga ngo umunsi dusangana mu rugo duhagaze umunsi usanga duhagaze mu rugo yarimo kumbwira ngo arambiye kwirirwa mu rugo nanjye ubundi amushakiye akazi hari ahantu rero namuboneye akazi muri hoteli resitorenti bahemba 200,000
magana abiri byose ngira ngo serivisi zawe zikora gute kubona umuseriveri wahembe ibihumbi magana abiri hano mu Rwanda ntihakeye ariko nabo bafite serivisi ziri hejuru ipura yaho imwe ibihumbi mirongo ine urumva ako kazi yakwishyuye biheruka muri Amerika amadolari mirongo ine uretse ko idolari ryazamutse ubu ngubu ibihumbi mirongo ine byose mirongo ine uzi ko ari n'ahantu bahemba ijana ku kwezi nako hari ahantu barurira ibihumbi ijana ku ipura cyakora urakoze urese se nkwereke ubwo rero njyewe kuba namuzanye namutwaye turi kumwe nari nagiye kumuhuza n'umubosi kugira ngo bavugane nta kindi kibyishimo rwose bw'imari. Ok, sawa urakoze cyane uri umuntu w'umugabo rwose ngaho bikurikirane turebe uburyo bizagenda neza. Nimba ngo ari sheri wawe mba ari umugore wawe nanjye ntabwo mbizi cyane. Oya ntabwo ari umugore wanjye. Kuvuga ndetse ni sheri wawe. Ndi kuvuga umukobwa witwa Sandra. Cassandra? Ntabwo ari umugore wanjye ni sheri wawe. Nimba ari sheri wawe. Uwo mukobwa rero yarampamagaye nyina ambwira ukuntu ngo twabigenza akamuzanira umwana akampa amafaranga. Urumva ibyo turabikora binavaho. Ariko nyuma yaho mpura n'umubyeyi. Uhura n'umubyeyi? Uhura n'umubyeyi uwo mukobwa waho hantu n'ubundi waho ngaho umugore wawe aba. Ntabwo umugore wanjye mama. Anyaga umwana. Yamukunyaze gute se? Mu by'ukuri kuzima yamunyaze ndi gutambuka mu nzira pe. Anyaga uwo mwana mu buntu bitunguranye. None wa muntu ndi kukwinginga nk'umuntu wanjye ariko ubingiremo ndere ko nabona umwana. Ibintu birimo amanyaga. Rose Cassandra ngo bakunyaza umwana nyine ntago ndi gusobanukirwa sobanura neza numve nimba aricyo nabikoraho ndiri kunagikora nyine ufite ikintu wabikoraho wampereza uriya mwana wanjye nduka banyingingira bakaba nyine umwana ari hehe yahageze ati umwana ndi kukubwira ko bamunyagiye mu nzira bamukwagiye mu nzira bamunyagiye mu nzira anyazwe nande ni umundi mukobwa wamunyaze nyuma yaho y'ibyo ngibyo byabaye yuko Sandra nyagu ampa amafaranga nkamuha umwana nyuma yaho nagiye kumureba baramumpa bamaze kumumpa ndamujyana ariko sinzi ukuntu natambutse hano mu nzira ntambutse mpura n'umukobwa umwana baramunyaze ndetse ashaka kumpamagariza polisi amunyaga ku ngufu umwana ndamwijishura ndamutanga mu buryo ndi kwanga ko bafunga bivuge ngo uri ushaka umwana ndi gushaka umwana wanjye. Ok ugomba kubigufashamo ukabona umwana wawe ubimfashijemo Imana yaguhumuriza ariko se nyine uruhare Cassandra afite mu kugira ngo umwana wawe agende mu uruhare Cassandra afitemo nuko wafitemo uruhare ko yampaye amafaranga nkamugurisha uwo mwana urumva uwo mwana bamubona mu rugo babona ko ari nk'umwana wawe. Cassandra yaguze umwana wawe kuvuga nimba ari umugore wawe nimba ari sheri wawe simbizi sinzi icyo bisobanuye ariko mu by'ukuri kuzima nayo mateka mfite kuri njyewe n'uwo mukobwa naguhamagaye ngira ngo ubifashemo mu by'ukuri reka nkweke icyo nagufasha kuko umwana n'umuziranenge umwana ugomba kumubona kandi umwana ntabwo yabavuga itime y'ibibazo byawe n'abandi bantu twemeze ndakora ibishoboka byose ubwo biransaba kugira ngo mbaze Cassandra ni mu buhe buryo uwo mwana amufitemo cyangwa uwo mwana aho aherereye ni hehe wasanga nafashwe nabi kandi afite umubyeyi uwo mwana agomba gusubirana na mama we ndabigufashamo nta kibazo ariko birafata iminsi ntacyo nubwo byafata icyumweru ariko ntibigeze mu by'umweru bibiri kuko nkumbuye umwana wanjye birenze ukwemera ndabigufashamo ndabyemera nukuri ubimfashemo umwana wanjye aboneke uyu munsi niwo wanyuma icyo wanditse ibyo wigize byose umunsi ujyayo urajya hanze inde njyewe hari undi uhetse hari undi ubwiye aho uzi ko uri n'ikigoryi uzi gute uzi ko uri ikigoryi ako mbere ko umuhubuka mwajya mu mwaka y'ibyo mugiye gukora nagusekura niyo ndagwiratana nkayo ubuzamo usekura ukamenyera n'undi muntu usekura ni njyewe ndagushenyetse kuko gusa ibyo wigira byose ibyo wigira byose shambu urajya ku karubanda ariko uzi ko wabyibagiye mami uzi ko wabyibagiye ndagusekura bari kariyo tebyanye nziza meze mutese meze neza mbona se mwasaga nk'abatongana mwambona mu gacece kamwe ari muri kuvuga iki oya turi gutongana tebyo uwo mwana se umubanye
papa ibyo umwana byo ni yindi ifuturi mu biganiro nyuma reka twande dusoze ibya kasana aho gasandra ndamurambi we ndamuhaza angeza ha Aha. Christina, yes. Christina! Oui. You know what? Papa, waje. Christina. Ah. Ko navuye hano tuvuganye yuko mukuru wawe nabari hano turangiza cya kibazo. Umunsi kikarara kirangiye. Ndashaka yuko Cassandra fata ya test. Nayi mwana umaze gusuzuma ndamubaza nani? Kera. Rebe niba wowe sinjya nkwizera ibintu byawe byose nta kintu kizima kibaho. Aha. Nzabandora. Cyane ujya kwita umugarukana none aha ngaha. Mu masegonda angahe? Ok. Intonganya zawe uyu munsi muri uru rugo ngaho ibibazo byawe. Pareko ukuguri ukuri kujya hanze. Ntabwo ndayizane turebe. Aho ndi kwibaza. Kuko kadutegereje. Bakinnye byinshi none uyu munsi birakurangira. Iko by'umwana nabyo ndaza kwimenya neza. Iby'umwana byo ni ibindi papa nabyo turabiganiraho nyuma ibi byarangiye. Ndaza kubimenya neza ibyo ari byo rwose. Ubundi iki kibazo cyahita kigaragaza ibintu byose bisobanuye si ngombwa no kubisobanura. Muri mwe nyine nyine. Nani turebe. Kristo wundi mugamije kimwebwe. Eh? Unganya zanyu muri urugo mugamije iki ubundi? Byo kugamiza ibiki se papa? Hari ikintu tuzongera kuvuga imbere ya papa ko narindi mu cyumba ndi gusenga numvishijwe ijwi rimpamagara wese ko muri abo bicaye ku ruhande umuntu akana wa ibyo wose byo uyu muntu meze neza ameze neza ubwo nari mu cyumba ndi gusenga kandi nabonye aciye numvishijwe Aha, ifuki. Kuma yagiye mukora ibintu basi mwamaje no gutekereza. Ivugire pe. Ni muzika mu kize hasi pe. Cyakora simba beshya araho mwari mumufasha. Gutya neza mu kiganza. Ariko si ho beshya. Si ho beshya ibyo mwakoze. Sha ni bo muzi noneho neza. Ngiye kwenga Cassandra wari we.
ngiye kujyana nabiyereka simubeshye ne naratuje naragenze gake narashize n'imiyaga ariko hari no mu mbyokereje noneho ubuturakumva tugiye guhangana si wowe si mukuru wa si muri umunage ni mukuru wa simbizi si nkarabimenye ko ntibindeba ariko ninge namwe kasande kandi ntubyine mbere y'umuseke sibi ntubyine mbere y'umuseke kuko uruka ku mwana kiri hano umwana uko ari hano ni ndabwo muzanye ni nani kiri hano kandi mwavuze ko ari uwanyu yo uko namuzanye nzi nuko azagenda rero tuzi niwe wamuzanye uyu mwana za hano ntago wamugaruye sibi uko yaje nani ibyuzi rero ndeke kwishima kuko ndagusetsa ndagushigisa kuko musese nakubyara wamuzanye mbere nzi nuko yamutwara bwa kabiri kuba ntaramuzanye ntabwo bivuze ko njye kumusubizaho byananira biragenda gake akaba gake mafiri mwagiye muri ipanga reka reka sinakubwira cyakora ndashaka si wowe si mwe muri ibizongwe bimwe by'ibigori warurokotse sibyo n'iryari ntarurokotse shari ariko igihe utazarurokoka n'iryari agiye uzapanga bipanguke Ipanguke. Ayo zanyango wagize ubwenge kumbi ntabwo. Ntabwo bizahora bimeze. Ubwo nibyo ntabwo wambeshye. Kuko maze gukora ubunyanga bwinshi bwinshi. Ibyo bivugishwa byose byo mukoresha byose dore ko abanye dore mufite gutya. Kandi kanga yicara akabumva se nk'ubonye wa mama ugiye kuvuga ukuri. Ndabona azakugera n'umugore. Munsi umwe ndabona. Ntabwo ngera ntabwo nawe umugore we yamusaza uzana basaka rwose. Kasanda kambwiye hari umuntu uzajya ngo wapanze ugiye ngo byaciyemo byaciyemo ndaguheneye mama maze ubundi usebe bonarindi mu cyumba ndi guseka numvishijwe ijwi rimamagara rimbwira riti humura mwana wa ibyo wasabye uyu munsi nuko urabibona ubwo nari ndi mu cyumba ndi gusenga numvise ijwi ijwi rimpamagara rimbwira riti humura mwana wanjye ibyo wasabye uyu munsi nuko dufite imana abari kurira no kurimbira nagure dufite imana mwese abari kurira no kurimbira nagure Niki kizamara Sara gahinda? Ndifuza kubona Sara yishimye. Ninde muntu ko kuzamara Sara gahinda koko? Bakunzi ba filime nyarwanda tubazaniye filime nshya yitwa Ishyari. Sara ufite ubumuga bwo kutabona yakunzwe na Jacques nyuma yuko amuhaye ubufasha. None impanga ya Yvette nawe yatangiye gukunda Jacques cyane. None nitwa Jacques mweba bitabandi nitwa Sara nyamara Jacques we yihitiyemo Sara oh Sara Sara imani ku mugisha pe iyo ntaza kubona aya mazi no gupfa nare gupfa ese bizagenda bite ko Yvette yarahiye ko agomba kumwegukana ndagukumbuye uzaza kundeba kandi usigaye ubeshye niba ari ibyo ngibyo sinzongeye kukubona kuri telefone yanjye zanamubwira kugura telefone yawe birashoboka ko Jacques ashobora kuba akunda Sara umukobwa utabona nzakora uko nshoboye kose abo wanjye ntucikwe n'iyi filime iri guca kuri Big Family TV